usanga rero abantu birirwa barondora ibibi bya kiliziya kuva yatangira. Hari nabibagirwa kwigisha ijambo ry'Imana bakigisha kiliziya yonyine. Ibibi byose yakoze bakabitondeka, bigasa nkaho kiliziya kuva yabaho nta kizirakora. Ariko kiliziya ni nziza. Ubwo bumwe Yezu yaturaze, kiliziya ihora ibusagasiye. Ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, inshuti z'urumuri rumuri Kristo TV, ndagira ngo mbashimire ko mukomeje gukurikira ibiganiro byacu n'ibitekerezo mukomeje kuduha, ndetse nuko mugenda mubigeza ku bandi babikeneye. Ndashimira cyane abavandimwe biyemeje gufatanya natwe isengesho ryo gusabira isi ndetse no kurwanya no kwirukana shitani ku isi. Wenda hari ababyumva bakumva bidashoboka, ariko jye nemera ko bishoboka, kuko tugenda twiyongera turi benshi dukora uwo murimo, ko shitani twayihashya tukayimenesha mu bubasha bwa Yezu Kristo, ko mbifitiye ibimenyetso n'ibihamya byinshi. Mu kiganiro cy'ubushize twashoje tureba uko Yezu Kristo yadusabiye ubumwe akabuturaga. Nuvuga ko yadusigiye inkingi ebyiri kiliziya yubatseho: ubumwe n'urukundo. Izo nkingi rero havuyemo imwe, ntabwo kiliziya yabihagaze, byanze bikunze irahengama, nubwo itagwa, kubera ko ari isezerano ko Yezu yayisezeranije ko nta kizayitsinda kugeza ku mpera z'isi, ariko irahengama. Dukoreye ku buryo izo nkingi tuzubakisha beto ikomeye, kuko kiliziya n'ubwato turimo burohamye, twese twarohama nitugere aho tujya. Mbere yuko dukomeza tureba uko twasagasira ubwo bumwe, ndagira ngo mbasabe twongere dusabe umubyeyi Bikira Mariya dusabire Roho Mutagatifu, kuko tutabyishoboza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagusaba kugira ngo uze muri iki kiganiro, usabire buri wese ugiteze amatwi, kandi umusabire inema n'ingabire zo kugira ngo aharanire ubumwe n'urukundo bya Yezu Kristo. Ndakuramutsa Mariya, wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, ubumwe Yezu Kristo yasabiye kiliziya ye, ari bo twe, ubwo bumwe nibwo butumwa abepiskopi bibumbira kuri papa, akitwa umukuru mu bareshya. Papa aba mukuru kubera yuko ni umuyobozi wa kiliziya ya Roma, n'umwepiskopi wa kiliziya ya Roma. Kugira mbibutse yuko diyoseze ari kiliziya yigenga. Ubwo bumwe Yezu Kristo yaturaze, diyoseze zo mu gihugu kimwe zikunga ubumwe,
zikagira inama nkuru izihuza kugira ngo nyine zikorere hamwe zigendere hamwe, ndetse na kiliziya z'ibihugu bituranye zikagira ubumwe buhuza akarere, bityo abepiskopi ba za diyoseze bakagirana ubumwe na diyoseze ya Roma n'umuyobozi wa diyoseze ya Roma, kubera bwa bumwe Yezu yaturaze. Kuko iyo tuvuga ubumwe hari igihe abantu banibaza ngo ese ubwo bumwe buri hehe, umuntu umukristo atongana n'undi ko mbona bigenda gute, bwa bumwe batubwira buri he? Ubumwe burahari muri kiliziya, nuko nyine ngo bambaye ikirezi atamenya ko kera, cyangwa se kubera ko abantu bamenyereye kujora ibibi gusa, ntabwo abantu babona ibyiza. Mbona ariko abantu bateye ntabwo abantu babona ibyiza, abantu bahora babona ibibi gusa. Ariko mu bukristu njya mbwira n'abantu kandi nibyo yuko abakristu tuba dugomba abatemera bitoza kubona ibibi bagahora banabishakisha babicukumbura, nubwo wakora ibyiza buri gihe bagashakisha ikibi muri ibyo byiza wakoze. Nubwo wakora ibyiza bagashakisha ikibi muri ibyo byiza wakoze. Icyo nicyo kimenyetso cy'ubupagani. Nubwo waba warabatijwe ariko niba uhora ushakisha ikibi mu byiza mugenzi wawe yakoze, burya uri umupagani. Abakristu rero tuba tugomba no gushakisha icyiza, nubwo umuntu yaba yakoze ibibi ariko ugashakisha n'icyiza yakoze. Usanga rero abantu birirwa barondora ibibi bya kiliziya kuva yatangira, hari n'abibagirwa kwigisha ijambo ry'Imana bakigisha kiliziya yonyine. Ibibi byose yakoze bakabitondeka, bigasa nkaho kiliziya kuva yabaho nta cyiza irakora. Ariko kiliziya ni nziza. Ubwo bumwe Yezu yaturaze, kiliziya ihora ibusagasiye. Abepiskopi bakunga ubumwe, bakibumbira kuri papa. Ngira ngo ntabwo murumva diyoseze yahanganye n'indi diyoseze, umwepiskopi wahanganye n'undi. Niyo byabaho ntabwo ari umuco wa kiliziya, baba batatiye wa muco wa kiliziya. Diyoseze zigakorera hamwe, zikunga ubumwe, zigakora ibintu bimwe. Abapadiri nabo muri paruwase bakunga ubumwe, muri diyoseze bakunga ubumwe n'umwepiskopi wabo, bakibumbira ku mwepiskopi wabo. Bakibumbira ku mwepiskopi wabo kubera bwa bumwe. Za paruwase zikagirana ubumwe, zose zigahurira ku mwepiskopi. Ubwo ni bwa bumwe. Abakristu nabo bakibumbira ku bapadiri babo barangajwe imbere na padiri mukuru, bagakorera hamwe, bakabasaba amasakaramentu, bakubakira kiliziya hamwe, bakajya inama y'uburyo bateza paruwasi imbere, bagafataniriza hamwe. Ubwo ni bwa bumwe Yezu Kristo yaturaze. Ndetse bikamanuka bikagera no mu miryango remezo no mu masantrali. Umuryango remezo abakristu baho bakibumbira ku muyobozi w'umuryango remezo. Muri santrali abakristu baho imiryango remezo ikibumbira kuri santrali. Imiryango remezo yose ikibumbira kuri santrali. Abayobozi b'imiryango remezo bakibumbira ku muyobozi wa santrali. Ubwo ni bwa bumwe kiliziya igenda isegasira, bwa bumwe Yezu Kristo yaturaze. Ubwo bumwe rero hari abagenda babuvangira, ugasanga burya iyo ugenda uzana amatiku, haba mu muryango remezo, haba muri santrali, haba mu miryango ya Gisiyo Gatolika n'ahandi, burya uba watatiye igihango cya Yezu Kristo. Ko birababaza iyo wumva hari amacakubiri cyangwa se hari ibyo abantu bapfa mu miryango ya Gisiyo Gatolika, mu miryango remezo, mu masantrali. Uribaza ese Imana yanze kubakwira?
Imana ntabwo yanga kudukwira. Imana twese iraduhagije. Iki dusaba nuko tubumwe, nuko Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu ari abayobozi, abakristo twese tugomba kuba umwe muri Yezu Kristo akaba igiti, natwe tukaba amashami y'icyo giti. Yezu akatubera inshuti, akatubera umuvandimwe, akaba mukuru wacu, akaba musaza wacu, akisanzura, akishima muri kiliziya ye. Twirinde gutera Yezu agahinda. Nawe urebe niba abana bawe bagukikije barimo batongana, umva agahinda wagira. Umva agahinda wagira. Ubona abana bawe badashyize hamwe. Umva agahinda wagira, umenye ko ariko Yezu afite. Iyo ubikoze uko. Mu ngo z'abashakanye, umugore n'umugabo n'abana bagomba kunga ubumwe, bakaba umwe. Ntabwo Yezu azaba mu rugo rudafite ubumwe. Ntuzibeshye na gato. Urugo rudafite ubumwe ntirishobora kugira urukundo. Urwo Yezu ntashobora kuruturamo. Niyo mpamvu usanga ingo zisenyuka, kandi ndagira ngo mbibutse yuko iyo mushenye urugo mwamushenye kiliziya. Ntuzibwire ngo ingaruka zigarukira kuri wowe n'umugore wawe, cyangwa kuri wowe n'umugabo wawe, cyangwa kuri wowe n'abana bawe gusa. Ziragenda zikagera kuri kiliziya, zikagera kuri Yezu Kristo. Ingo zacu nizo zubatse kiliziya. Kiliziya yubakiye ku ngo zacu. Niyo mpamvu mubona ubushitani systeme yo gusenya kiliziya igenda isenya ingo zacu. Muri iki gihe turimo rero, iki gihe turimo ndagira ngo turebe nicyo Paulo Mutagatifu yabwiye Timoteyo. Mu ibaruwa ya mbere Paulo Mutagatifu yandikiye Timoteyo umutwe wa 4 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 6. Paulo Mutagatifu aratubwira ati: kwitondera abigisha b'inyoma. Abigisha b'inyoma bagenda basenya ubumwe bwa kiliziya. Bagenda basenya ubumwe bwa kiliziya. Hari n'abadatinya kuvuga ko papa ari inyamaswa. Bakagenda basebya abayobozi ba kiliziya kugira ngo abayoboke ba kiliziya bacike intege. Ko padiri ari umuntu nk'abandi atagomba kuba penitensiya. Ko kuvuga ngo umusenyeri ngo ubumwisi Imana kandi bakibagirwa ibyo yuko icyubahiro Yezu yakibahaye turaza kubibona akanya. Paulo yaravuga ati: Roho Mutagatifu abivuga yeruye ko mu minsi y'imperuka bamwe bazihakana ukwemera, bishinge abawushikisha ibinyoma, maze batwarwe n'inyigisho zikomoka kuri Sekibi. Paulo Mutagatifu aravuga ko ibyo avuga atari we ubivuga, ni Roho Mutagatifu ubivuga. Roho Mutagatifu abivuga yeruye ko mu minsi y'imperuka bamwe bazatwarwa n'inyigisho z'ibinyoma zikomoka kuri Sekibi. Izo nizo zigenda zisenya kiliziya. Bahendwa ubwenge n'abanyabinyoma buje uburyarya, kandi basabitswe n'iyo ngeso ku mitima yabo. Abanyabinyoma buje uburyarya baza bababwira ngo Imana yantumye, Imana igize gutya, ugiye barakuroze, ugiye kuzagira ibyago ibi n'ibi, umuturanyi wawe yarakuroze, ibiki. Abo ni abanyabinyoma buje uburyarya, batwaye ubutumwa bwa Sekibi. Abo ni intumwa za Sekibi. Ni intumwa za Sekibi, ndabivuga neza kuko mbifitiye ubuhamya bwinshi. Abo bantu babuza abandi gushyingirwa cyangwa kurya ibiribwa bimwe na bimwe, nyamara Imana ariyo yabiremye kugira ngo
abayoboke bayo n'abandi bazi ukuri bajye babirya bayishimira, babuza abandi kuri biribwa. Imana yabiremye ibirema kugira ngo abayoboke bayo n'abandi bazi ukuri batari abo banyabinyoma nyine, n'abandi bazi ukuri bajye babirya bayishimira. Usanga batesha agaciro isakaramentu. Abo banyabinyoma nta nubwo batinya kubwira umugore cyangwa umugabo ngo umugore ufite si uwawe, ngo umugabo ufite si uwawe, kandi mwarahawe isakaramentu. Umuntu akaza akakubwira ngo umugore ufite si uwawe, umugabo ufite si uwawe. Bamaze gusenya ingo nyinshi abo banyabinyoma, bajyana ubutumwa bwa sekibi, kuko ubutumwa bwa sekibi bubereyeho gusenya, ntabwo bwubaka. Koko rero ikintu cyose Imana yaremye ni cyiza, nta kiribwa gikwiye kuba umuziro niba cyakiranywe umutima ushimira. Ijambo ry'Imana n'isengesho biragitagatifuza. Nta kiribwa na kimwe, nta kinyobwa na kimwe gikwiye kuba umuziro niba cyakiranywe umutima ushimira. Umutima ushimira Imana. Ijambo ry'Imana n'isengesho riragitagatifuza. Niyo mpamvu buri gihe iyo tugiye kurya cyangwa kunywa tubanza gusenga, kugira ngo isengesho n'ijambo ry'Imana tuvuze ritagatifuze ibyo tugiye kurya n'ibyo tugiye kunywa. Abo banyabinyoma rero usanga bagenda bavuga nurya buzarimbuka, nunywa buzarimbuka, nugira, kuko ni abanyabinyoma bagenda bakwiza ibinyoma bikomoka kuri sekibi. Pawulo mutagatifu akavuga ati, ibyo byose nubisobanura kimwe uzaba ubereye Kristo Yezu umugaragu mwiza, utunzwe n'amagambo y'ukwemera n'inyigisho ziboneye. Utunzwe n'amagambo y'ukwemera n'inyigisho ziboneye, witabiranye ubudahemuka. Ibyo ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, turimo hari ibintu byinshi abantu bagenda bavuga ijambo ry'Imana bijyanye n'iby'umubiri gusa, abantu bakibagirwa yuko ijambo ry'Imana birereho guhindura no gutagatifuza roho. Ntabwo ari uguhindura imibiri. Aravuga ngo akuzuye umutima agasesekara ku muntu. Roho yawe nihinduka, Roho Mutagatifu gutuyemo niwe uzayobora umubiri wawe akawubwiriza ukuri. Ariko kwirirwa umbwira ngo ntukarye ibi, ntukabinywe ibi, ntukambare gutya, ntukagise bimaze, ntacyo bimaze. Ko niyo wabikora wabikoreye gushimisha abantu, ariko ntabwo ari ugushimisha Imana. Imana ishimishwa n'ibitekerezo byiza, igashimishwa n'amagambo meza uvuga yihesha ikuzo, igashimishwa n'ibikorwa byiza ukora. Ntabwo ishimishwa n'ibyo wariye cyangwa ibyo wanyoye cyangwa imyambaro wambaye. Imana si umuntu. Ngo mwasangiye ifiriti cyangwa mwasangiye kurusha. Ntabwo Imana ari umuntu. Ibyo nibishimisha abantu, bakaryoherwa bakanezerwa bakagushima, ariko si bishimisha Imana. Kiliziya Yezu Kristo rero yayisigiye ububasha se yamuhaye. Yayisigiye ububasha bwose se yamuhaye hatavuyeho n'akadomo. Ububasha bwose se yamuhaye yarabuyisigiye, nta na kimwe avunguyeho. Reka turebe mu ivanjiri ya Yohani, ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na mutagatifu Yohani, umutwe wa 20 ku murongo wa 21. Twumva icyo Yezu abwira Kiliziya ye. Yezu yongera kubabwira ati, abo ni ba 11 abwira, kuko Yuda wagambanye yaratarasimburwa, nimugira amahoro nkuko data yantumye nanjye ndabatumye. Iryo jambo mwumva uburemere bwaryo. Nimugira amahoro, ni intumwa z'amahoro.
nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye. Afashe ubutumwa se yamuhaye, ntacyo agabanyijeho, ntacyo yongeyeho, arabubahaye. Ni ukuvuga dukoresheje amagambo yacu y'iki gihe, bakoze ihererekanya bubasha. Yezu n'intumwa ze bakoze ihererekanya bubasha, nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye. Amaze kubabwira atyo, abahuhaho, arababwira ati, nimwakire Roho Mutagatifu. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa. Icyo ni ikintu gikomeye. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Yaza kuvuga ngo abo muzakiza ibyaha bazabikizwa gusa karekeraho, hari kubamo urujijo. Ariko yongeraho ati, abo mutazabikiza bazabigumana. Ariko usanga muri iki gihe hari abakristo gatolika batagishaka penitence. Ngo barangwa abantu barababwiye za nyigisho z'ubuyobe, barababwiye ngo n'abantu nk'abandi, ngo n'abanyabyaha, ngo niki. Mu gihugu kuye mu mutego nk'abayahudi, kuko nabo babonaga Yezu ari mwe n'uzi. Barakuranye baterana ibyondo. Muribuka ko Yezu yatangiye ubutumwa amaze imyaka 30, akabukora imyaka 3 gusa. Muri iyo myaka 30 yari umuntu nk'abandi, akina n'abandi, akomera imirimo nk'iy'abandi. Urumva no kugira ngo burya batamwemera, nuko wenda hari ibyo babonaga, basajya baterana imigeri, bagira gute, batireka da uriya abaye Imana, si mwene Yosefu. N'abasaseredoti bacu bavuka muri twe, n'abavandimwe bacu, abandi nitwe tubabyara, tukabarera bagakura, tugasangira, tugaterana ibyondo, tukagira gute. Ariko iyo amaze guhabwa ubusaseredoti, ntabwo aba akiri mugenzi wawe. Iyo amaze guhabwa ubusaseredoti, handi aba arambaraye hasi, aba yapfuye kuri iyi si, akazuka n'ikuzo nk'ibya Yezu Kristo, agatangira ubutumwa bwa Yezu Kristo. Yezu Kristo yigize umuntu kugira ngo azabagire Imana. Abasaseredoti basigiye umurimo wa Yezu Kristo, nibo ba Yezu Kristo dufite kuri iyi si, kuko nibo badukorera imirimo Yezu Kristo yakadukoreye yabakiri hano ku isi. Yarayibasigiye ku mugaragaro, bakoze romize, bakora ihererekanya bubasha ku mugaragaro, nta banga ririmo. Arababwira ati, abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Nabo ubwabo ntawe ushobora kwikiza ibyaha, asanga undi musaseredoti ngo abimukize. Kuko niko muri bwa bumwe bwa Kiliziya, muri rwa rukundo rwa Kiliziya, twese turuzuzanya nk'abana b'umubyeyi umwe. Nawe ntashobora kwicara hariya ngo avuge ngo nikijije ibyaha, ntabwo bishoboka. Kuko Yezu ntabwo aravuga ati, abo muzakiza ibyaha bazabikizwa. Nawe yakoze icyaha aba yabaye umuntu nk'abandi. Icyo gihe abagomba kujya gushaka undi musaseredoti wo kukimukiza, kuko aba yaguye mu mutego w'umuntu. Ntabwo rero icyo gihe yakikiza, ajya gushaka undi musaseredoti wo kukimukiza. Na papa n'abepiskopi bose bashaka penitence, kandi bakayihabwa n'abandi basaseredoti. Tuve rero muri uyu mutego wa Sekibi, turebe icyo Yezu Kristo yasize avuze. Wikurikiza ibyo abantu bakubwira, ibyo bakongorera hirya no hino, babikura he? Ko ari ngiri ijambo ry'Imana rirabisobanura. Wakurikije icyo Yezu Kristo yadutegetse. Yezu Kristo rero yabasigiye ubutumwa, yabahaye ubutumwa bwo gutagatifuza imbaga, gutagatifuza, kwigisha no kuyobora. Kwigisha, gutagatifuza no kuyobora abatuye isi. Kiliziya ni ubwami bwa Kristo ku isi. Kiliziya ni ubwami bwa Kristo ku isi. Nibwo Yezu Kristo atuyemo, yavuze ati, nzabana namwe kugeza ku mpera z'isi.
babikora bari kumwe nawe, ntabwo babikora bonyine. Mu masakaramentu yose Yezu aba ahari, nta sakaramentu na rimwe ritangwa Yezu adahari, nta na rimwe, ntaryo padiri atanga Yezu adahari, mu ntera ya penetensiya Yezu aba ahari, mu isakaramentu ryo gushyingirwa Yezu aba ahari, ni muri batisimu Yezu aba ahari. Nta sakaramentu na rimwe ritangwa Yezu adahari. Yezu ni gutanga amasakaramentu ari mu musaserdoti, akoresheje umusaserdoti. Yumva nyine biragoye, ariko ndagira ngo mbabwire ko ari uko bimeze. Ni Yezu utanga amasakaramentu akoresheje umusaserdoti. Nta handi rero uzahurira na Yezu mu by'amasakaramentu atari mu musaserdoti yasigiye ubwo bubasha, kuko uzabwiha ubwo icyo azisobanura niba ukizi, kuko Yezu afite abo yabusigiye. Niyo mpamvu mubasha Yezu yahaye Kiliziya ishyiraho amategeko, amahame n'amabwiriza, tukayakurikiza. Utayakurikije akaba yivanye muri uwo muryango ubwe. Abayobozi ba Kiliziya bashyiraho amategeko, bagashyiraho amabwiriza, bagashyiraho n'amahame, tukayakurikiza kuko babishyiraho mu izina rya Yezu. Utayakurikije aba yikuye mu bwami bwa Yezu Kristu. Nababwiye ko Kiliziya ari ubwami bwa Yezu Kristu ku isi. Niyo mpamvu yashatse kugaruka hari inzira anyuramo, iyo bita inzira y'ubugarukiramana, ukongera ukigishwa, ukongera ugashyirwa kuri gahunda, ukagarukira Imana kuko wari warayitaye. Wari warayitaye. Ikindi ngira ngo mbibutse nuko Bibiliya bikoreshwa ku isi yanditswe na Kiliziya hagati y'umwaka w'150. Hagati y'umwaka w'150 niko Kiliziya yegeranije amavanjiri, ari amavanjiri bagiye bandika ba Matayo, Mariko, Yohani na Luka. Ari amavanjiri yose barayegeranya kuko bayanditse batari hamwe, buri wese yandikaga ari aho yagiye gukora ubutumwa. Niyo mpamvu uzasanga hari ukugenda kunyuranaho, undi nawe aho yagiye gukora ubutumwa bakibukiranya nabo bari kumwe bakandika gutyo. Igereyo kiza kugera Kiliziya yegeranya ibyo bitabo byose n'ibyakozwe n'intumwa byose, nyine iby'intumwa zagiye zikora hirya no hino. Yegeranya imizingo yo mu isezerano rya kera, byose irabyegeranya, irangije yandika Bibiliya dufite uyu munsi, yanditswe na Kiliziya. Ni nayo yanditse ko hatagomba kugira uwongeraho cyangwa ngo agabanyeho. Ni Kiliziya ubwayo yabyanditse, ariko uyu munsi y'abantu babisoma babyita ibyabo. Ni Kiliziya yabyanditse. Muri icyo gihe Bibiliya yasomwaga gusa n'abasaserdoti. Nta mukristo wari wemerewe gusoma Bibiliya, kandi impamvu iranagaragara kuko nyine abasaserdoti nibo baba barize Bibiliya. Umukristo kuyisoma atarayize icyo gihe nibyo aho igiriye hanze, nibyo byabyaye ubuyobe. Kiliziya rero yirindaga ko abana bayo bayoba. Bibiliya igasomwa n'abayize bazi no kuyisobanura. Bibiliya rero yanditswe mu mwaka w'150 kugeza mu mwaka wa 300. Urumva ni hagati y'umwaka w'150 n'umwaka wa 300 nibwo Bibiliya yanditswe, kandi yandikwa na Kiliziya kuko icyo gihe nyine niyo yari ifite ubutumwa bwo kubikora. Nubwo bagenda bayihindagura bajyanye n'amadini yabo bashaka gushinga, bagenda bayihindagura bashaka gushinga amadini kugira ngo babone abayoboke.
wayihinduye bwa mbere ni Luteri wari padiri amaze kwitandukanya na kiliziya mu mwaka w'1521. ubwo uze gufata 1521 ukuremo 300 uraza kubona ko kiliziya yari maze imyaka 1221 ikoresha Bibiliya, iyigisha, yisomera abantu, igira gute. Luteri rero muri uyu mwaka nibwo yayivanyemo, kuko nka padiri nyine yari afite Bibiliya, atangira kuyihindura kuva mu 1521 kugeza mu mwaka w'1534 nibwo yarangije kuyihindura, ashinga Protesta, ari byo bivuga guhakana ukwemera kwa Kiliziya Gatolika. Bityo bikomeza kuba uruhererekane rwo guprotesta kugeza n'uyu munsi. Ko n'uyu munsi hari abakigenda bagira ibyo bahinduramo cyangwa Bibiliya bayicurikanga uko bishakiye, ariko Bibiliya yanditswe na Kiliziya, ni nayo mpamvu ariyo ifite ubusobanuro bwayo nyabwo. Tujye tuva mu bishuko cyangwa ibinyoma abantu batubeshya, tumenye inkomoko. Icyo rero nashaka kubabwira ni inkomoko ya Kiliziya muri ibi biganiro tumaze iminsi tuganira, kugira ngo abantu bagende bareba inkomoko ya Kiliziya. Tubonyemo n'inkomoko ya Bibiliya dusoma, aho yakomotse, ko Kiliziya ariyo yegeranije, siyo yanditse ibitabo byose kuko harimo n'isezerano rya kera, ariko niyo yabyegeranije yandika igitabo cyitwa Bibiliya. Bavandimwe rero, ndagira ngo n'ubundi dusoze dusaba umubyeyi Bikira Mariya na Yezu Kristu kugira ngo bagumye gucengeza inema zabo muri Kiliziya, dusenya n'imitego ya Sekibi. Mu kiganiro gitaha tuzareba umusaseredoti, ko twabonye Kiliziya, tugenda tubona uko yatangiye n'uko yakuze. Tuzareba umusaseredoti ubwe n'agaciro ke. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagutumiye kugira ngo uze dufatanye gusabira Kiliziya yawe, gusabira abana bawe bayigize, ndetse no gusenya imitego Sekibi yitega, kugira ngo Kiliziya ishobore kurangiza umurimo wayo yashinzwe na Yezu Kristu wo kwigisha, kuyobora no gutagatifuza abatuye isi. Nyagasani Yezu Kristu Nyirimpuhwe, ndagusanga urambura ikiganza cyawe ku batuye isi, ubasendereze inema n'ububasha bwawe, ubahe urumuri rwawe kugira ngo bave mu mwijima, Roho wawe umumanurire ku isi kugira ngo abantu bumve kandi basobanukirwe ubutumwa Kiliziya ifite yahawe nawe, basobanukirwe uko utuye muri Kiliziya, uko uyibeshaho n'uko uyikoresha. Ndakwinginga Nyagasani Yezu, ngo ububasha bwawe butumanukireho, maze mu izina ryawe dusenye imitego n'ubugome bya roho mbi, tuzimeneshe, tuzirohe mu nyenga y'umuriro. Izina ryawe rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Sekibi, mu izina rya Yezu Kristu ndagutegetse, uve muri Kiliziya ya Yezu Kristu, ujye mu nyenga y'umuriro. Imitego yose wategaga Kiliziya ndayishenye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwatotezaga Kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristu. Ibishuko washukishaga abana ba Kiliziya ndabitwitse mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwasenyaga ingo z'abashakanye ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwatandukanyaga abana n'ababyeyi ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwategaga Kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristu. Imitego watega abasaseredoti ndayishenye mu izina rya Yezu Kristu. Imitego watega abepiskopi ndayishenye mu izina rya Yezu Kristu. Imitego watega papa n'abakaridino ndayishenye mu izina rya Yezu Kristu. Imitego watega ku isi ndayishenye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwazereraga ku isi ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristu. Ibikorwa wakoraga ku isi ndabishenye mu izina rya Yezu Kristu.
genda ujye mu nyengamurose buri gicibwa uri kivume. Imana data yaraguciye, Imana mwana yaragutsinze. Yezu Kristo yaduha ububasha bwo kugutsinda mu izina rye. Ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo. Ugenda ujye mu nyengamuriro. Ubutabera bw'Imana bugucira urubanza kandi buguhane. Ubutabera bw'Imana bukurimbure. Ubutabera bw'Imana bukumeneshe. Ubutabera bw'Imana bukure mu nyengamuriro. Ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Genda shitani, ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Mwirukanye mu mitima yose, mwirukanye mu bwenge bwose, mwirukanye muri roho zose. Segite wazanye muri kiliziya ndazishenye mu izina rya Yezu Kristo. Segite wazanye muri kiliziya ndazishenye mu izina rya Yezu Kristo. Genda ujye mu nyengamuriro. Indwara zose watezaga abantu ndazirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Ubumuga bwose watezaga abantu ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Genda ujye mu nyengamuriro. Genda ujye mu nyengamuriro. Genda ujye mu nyengamuriro. Mana data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku biremwa byawe byose, ubisendereze inema n'ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, uye gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi. Ndagusaba dawe nyir'ubutagatifu ngo urambure ikiganza cyawe uduhe umugisha, umugisha ubwenge bwacu, umugisha ibitekerezo byacu, umugisha roho zacu n'imibiri yacu, umugisha ibyo waduhaye n'ibyo witegura kuduha byose. Umugisha wawe udutagatifuze, umugisha wawe uturinde, umugisha wawe udukomeze, umugisha wawe uzatugeze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, ndagusanga udutwikiriza igishura cy'ubusugi bwawe, uturinde imitego ya nyakibi, utube hafi, uturengere udusabire kugira ngo dushobore gutsinda nk'uko Yezu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira, umpagarare uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura riduhe none, utubare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshye, ahubwo udukize icyago. Amina. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe Nyagasani iteka ryose. Amina. Niyubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, niyubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mugira amahoro ya Kristo, mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya, kandi buri wese aharanira ubumwe n'urukundo bya Yezu Kristo.